Urwanda rutangiye gutera imbere mu rwego rwa sinema ariko by'umwihariko ibintu bijyanye na cartoons gushushanya za nkuru twita dessin animé byari bisa naho biri kugenda biguru ntege ubu hari kugenda hagaragara impano nshya umunsi ku wundi z'abantu bashushanya kandi za cartoons tubona ariko kandi icyaburaga wenda niko twabivuga ni ya cartoon ijyana n'umuntu umuntu ukabona ari kuvugisha cartoon hano dufite umusore akaba afite ubwo bushobozi bwo kuba yakora ako kantu mabwiye ko gushyira hamwe dessin animé n'umuntu bakaganira akaba ari muri studio za Prime 10 kikaze mu kiganiro kurya nyine bashushanya umuntu ukora ama dessin animé ubutuje bigeze aho biba ngombwa ko natuza amazina yawe wabwira abakurikira nitwa Tuyihembaza Serge aba ndi managing director wa cartoon ni kampani ikora izo cartoon nubwo tugitangira ariko tumaze igihe tubikora ariko ibyo twakoraga byaga ari sample ntabwo byaga ari byo kugurisha ariko ubu ngubu twiteguye noneho kubigeza ku banyarwanda bakabitangira kubikoresha umwihariko twabonye twashatse kwerekana abakurikiye Prime 10 n'ubushobozi kuko cartoons abantu batangiye kuzibona byibura gakurusha mbere ariko n'ukufata iyo dessin animé ikavugana n'umuntu ukabishyira hamwe ni kimwe mu bintu wabonaga ko abantu benshi batarabasha gukora watubwiraho koko nibyo ntabwo abantu benshi bakunda kubikora ariko impamvu ziratandukanye hari uko bigoye biragoye kurusha kuba washushanya ahantu ya cartoon igomba kubiri wenda ugashushanya n'indi akaba ariyo bikorana ariko gufata umuntu ukamuhuza na cartoon then bagakora igikorwa kimwe nuvuga ngo birarushya kandi bisaba ikintu bita nka creativity mu cyongereza sense ku kinyarwanda abivuga ariko niho guhanga kantu gashyikufite umutwe ukora cyane utekereza ku buryo ureba mu buryo butandukanye ukamenya ese niba uyu muntu arebye aha ngaha iyi cartoon yo nzayirebesha hehe nuvuga ntago ari n'ibintu wavuga ngo ni ukujya kubyiga gusa ahubwo ni ibintu ubwawe wumva ko ushoboye ni ukuvuga ngo n'uwo muntu yari none se iyo umuntu yari kwactinga cyangwa ari gukora ya kwactinga tuvuge ni filme imagine yuko hari umuntu uri impande yiwe nyine wenda ukaza kumushyiramo nyuma impamvu ya mbere ituma binagora ni uko iyo uri kubikina iri kubikina ubikina n'umuyaga nta muntu uba uhari ngo represent cyangwa se ahagararire ya cartoon reka wenda mbere yuko ugira byinshi uvuga kuri ubu buryo ubikoraho tubanze turebe agace gato katumwe mu tudessin animé washije gukora umuntu ari kuvugana na dessin animé hanyuma turagaruka ubidusobanurira Muraho neza. Muraho. Makuru yanyu? Ni meza. Muje kwivuza? Yego. Ni karibu rwose. Murakoze. Akazi karagenda? Yego. Urabona urwamenyo cyane yego hano ubonaho umukara ni amenyo atobotse
ndabyumva ngo rero bimwe mu byo dukora kugira ngo amenye abashe kuba mazima ntatoboke cyangwa yangirike nukoza ndabyumva nukoza buri gihe nibuze gatatu ku munsi mu gitondo saa sita na nijoro niburya gatatu ngo buri gihe umaze kurya ukoza ugiye kwera ukuntu wazajya woza neza mu buryo bwiza uko uzajya ubigenza fata uburoso urabizi dukoresha amazi meza kandi atetse ugakoresha n'umuti w'amenyo si ngombwa gushyiraho umuti mwinshi kuko umuti mwinshi si ukesha amenyo ahubwo ushyiraho nkungana ishaza ngaho rero umuganga yabashije kuvura ndetse yanibe byagufashe iminsi ingahe kugira ngo ubashe gukora aka kantu kubera ko bigora binatwara n'igihe kirekire byamfashe ibyumweru bibiri ariko byatewe n'uko hari ibikoresho bimwe wenda nabaga ntafite bigasaba kujya kubishakira ahandi ariko kuri ubu ngubu ho ndumva yuko bizajya bitwara igihe gitoya nk'icyumweru kimwe nk'abana Goldtons muri bangahe murateganya gutangira gukora noneho bya bindi bishobora kujya ku isoko byari gute urumva natangiye ndumwe ariko kuri ubu ngubu abantu dushobora gukora design cyangwa twajya abatechnicien dufite turi batatu abandi dufite na bana babiri bakora kuri voice over ya umuhungu n'umukobwa urumva turi batanu then tukanagira n'undi ushinzwe ibintu byo ku marketing turi batandatu murateganya gukora iki noneho gishobora kujya ku isoko hari serivisi nyinshi dutanga dukoresheje ubumenyi hari nk'ibyitwa infographic animation hari nabyo motion graphic bivuga ngo aho usanga cartoon ishobora gusobanura ibintu nta n'amajwi yahari harimo ntuza background music ariko katuni gasobanura ibintu kandi ukamenya ibyo ari byo hari n'ibindi mwabonye byo kuba katuni interacting n'abantu ari nabyo bintu bitari common kandi twumva ko bizashimisha abantu abanyarwanda bazabyishimira kubona katuni interacting n'umuntu hari n'ibindi bitandukanye uko tuzagenda twegera imbere niko tuzarushaho kugenda tubona ibyiza bikwiriye abanyarwanda turushaho no kumenya ibyo tubagezaho Serge twamushimira cyane nakuraje twizere ko Cool Tunes muzatuzanira byinshi tukabona n'utundi dukuru dutandukanye wenda dushobora gutuma cyane rwose ku bufasha bwanyu ndetse n'abanyarwanda badukurikiye tuzagera kuri byinshi urakoze cyane nyuma rero yaho Serge atugejejeho ibi bikorwa bye cyangwa se utudushya bigiye bihangira we n'abagenzi be bafatanyije muri Cool Tunes mu kanya noneho turaza tureba n'izihe filime zasohotse